Hello guys, aba bantu benshi bari kubona izi foto ziri kugenda zitrendinga, izi foto ziri gukorwa na AI. Reba iyi ngiyi, iyi wagira ngo ni umuntu washushanyije, iyi ni AI yakoze ino foto. Noneho reba iyi ngiyi, nauploadinze ifoto irangije inkorera ino foto. Reba noneho iyi ngiyi, reba noneho iyi, reba, urabona yuko ari ifoto ziri gukorwa na AI. Guys, reba noneho iyi ngiyi, izi foto ziri gukorwa na AI. Guys, wamfasha nawe warangiza ukamenya uburyo zino AI, izi foto ziri gukorwa na AI, nawe ukamenya ukuntu wazikora. Okay guys, reba ko akazi ku gasaraba ndetse no kudufollowinga, nurangiza ujye kudukora subscribe kuri YouTube, twitwa Emitech TV Show. Twagiye guys, uraza ujye muri Chrome yawe, nurangiza usearchinge mu ijambo ryitwa Gemini, uraza wandikemo Gemini, okay, urahita uribona guys gutya. Numara kuribona, urahita ugera kuri ino page isa gutya, urategereza gato guys. Ibi byose birakorwa ku matelefone yanyu mwese, bihita bikunda. Okay, noneho twebwe yuko twakoze sign in, wowe urahita ukora sign in, urashyiramo email yawe byonyine, ubundi rero tugera kuri page isa gutya. Ukimara kugera kuri page isa gutya, nta kindi kintu uraza kuza gukora, uraza kuza kwikandira aha ngaha guys, uraza kuza kwikandira aha ngaha nshyize aka flèche. Ukimara gukanda aka ngaha hano nshyize aka flèche, uhita ukanda hano handitse create image aha, uhita ukanda kuri create image. Ukimara gukanda kuri create image, uhita uza ukande aha ngaha aha, uhita uza wikandira aha ngaha aha kuri plus. Ukimara kuza gukanda ku gasaraba kari aha ngaha, urahita ujya kuuploadinga ifoto ufite muri gallery, sibyo? Twebwe tureze twauploadinga hano kuri upload file, dutegereze gatoya, duhite dukanda download, dutegereze gatoya ifoto zize. Okay guys, reka dushyiremo ino foto, niturangiza kuuploadinga ifoto turayireka gatoya guys. Ukimara kugira gutyo, utestingamo prompt guys. Prompt urayikura muri description ya video. Ngwino kuri MTech TV Show, ukimara gusearchinga MTech TV Show, urahita usanga ino video yamaze gukorwa guys. Twebwe tureze dushyiramo ino prompt, kandi guys, ureze kuza kureba muri description, ureza kugenda kuri channel, izi prompt zose y'izi foto zose hari ahantu zibabikiye, murahita muza kuzibona, sibyo guys? Low, sibyo? Kandi uze kuza kwibuka gukanda subscribe kuri MTech TV Show. Ndabakunda cyane guys. Reka noneho reka dukore ino foto, turebe gukora ino foto turebe guys. Ino Gemini ndagushishikariza kuba uyifite rwose guys. Ni application ushobora kuyidownloadinga kuri Play Store ndetse no kuri App Store birabemera, no kuri desktop nabyo birakunda, sibyo guys? Mu masegonda make cyane guys, reba ino foto badukoreye. Reba, urabona yuko badukoreye ifoto y'umumeri, sibyo? Y'umugore, ariko dushaka twahita duhindura igahita dukorera indi foto guys. Reka duhindure idukorere iyindi foto guys. Okay, reka dukorere indi foto aha gutya. Aha urebe, izi foto ziri gukorwa na AI, sibyo? Reka dutegereze gato urebe guys. Yes, wayibonye? Reba ifoto dukoreye ukuntu imeze, sibyo guys? Nawe rero izi foto wakwiga kuzikora, ukiga kuzieditinga utiriwe ujya muri studio ngo bazieditinge guys. Ndabakunda cyane.